ariko barasanga ngo zino ngabo zigifite akamaro none se kiragiho ubu ngubu nta kuntu haba harimo technique aba monisco bakaba bateknitse FRDC cyangwa leta ya Congo bakababwira bati nimureke kutushyiraho igitutu ngo dutahe noneho tuzagira icyo dukora cyane ino technique ariko si ubwa mbere yabikoze si ubwa mbere monisco yaba yemeje igivira muri Congo ikongeraho umwaka ikongeraho undi mwaka ikongeraho undi mwaka bibaye nk'inshuro ya 10 hari icyizere hari icyo bijeje leta ya Congo ngo uyu munsi ku itariki 15 urana ko abanyarwanda bazindukiye mu matora igomaho bafite umugambi bari bafite umugambi wuko abanyarwanda bahaba bazi bafite amaduka bafite amabotike uyu munsi ngo bari bubatake babambura ibyabo ngo kuko aribo batera inkunga ye mu bintu zamuraho ngaho numva ngo guhera uyu munsi ku wa mbere ngo guhera ku wa mbere ntabwo dushaka kubona izo butike zose z'abanyarwanda b'abatutsi abo baturutse mu Rwanda abo Kagame yahaye iki yabahaye amafaranga ngo baturutse muri bije y'u Rwanda ngo bajye gushora muri Congo hanyuma ntibarangize ngo ayo mafaranga bafashe mu 23 Hagarika. Nabonye televiziyo nziza kwa Dode Diemano wayitugurira n'abana barabimenye ko agira ibikoresho byiza by'imvaburayi kwa Dode Diemano wahasanga ibikoresho bya elektronike by'imvaburayi hari water dispenser gas cooker amaradiyo televiziyo ibikoresho bishyushya amazi bituruka ku mugabane w'Iburayi wahasanga nanone frigo amagaze y'ubwoko bwose kandi uguze gaze bayikugereza mu rugo ni naho wasanga Canal Plus na Canal Box bafure kubakeneye umuziki imashini mesa rice cooker blender microonde n'ibindi iduka Dode Diemano warisanga mu mujyi wa Rubavu rwagati ahateganye n'isoko rya Gisenyi ku igorofa rya Unity House waduhamagara kuri telefone igendanwa 0787076368 gana iduka Dode Diemano urasanga ibikoresho kandi ku giciro cyiza ibihe byiza shuti bakunzi ba Bwiza TV ndetse na bwiza.com ni bitangazamakuru rero bivindi mwe byose bikomoka muri Bwiza Media turaje rero mu kiganiro uruvugiro ni tutagengwa Viateur na Denise Ngiyumva kuri uyu munsi w'amateka mu Rwanda itariki 15 z'ukwezi kwa 7 2024 ni umunsi w'amateka ugiye kwandikwa mu Rwanda cyane rwose ni umunsi w'amateka aho abanyarwanda bari mu gihugu bazindutse ya rubika bajya kwitorera umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite nyuma yuko ejo ku cyumweru ku itariki 14 abo muri diaspora aribo bari babanje bajya gutora nabo batoye ku bwinshi abantu bagera mu 70,000 bose baratoye ntabwo bose batoye kuko mu kiganiro cyabanje mu gitondo twabonye yuko Nairobi ni South Africa Nairobi baratoye muri Tanzania baratoye muri Uganda baratoye ahantu ushaka kuvuga ni Nairobi babaye igihiriri babaye baje ku bwinshi baratungurana kandi batari barishyize kuri lisiti y'amatora umenya ari nayo mpamvu komisiyo y'igihugu y'amatora yahise yandika itangazo ryoroshya ibintu umuntu utariyimuje atorere hafi ye niko bavuze mu gitondo mbere yuko tujya gutora natwe aho ujya kuri site noneho ugatora nta kibazo kabone nubwo waba utariyimuje muri Kenya niho habaye ibibazo harabatashye muri 2017 niko byagenze ku mugereka ko ndibuka ko nange rwose natoreye ku mugereka yego wenda wowe wari witwaje umurimo wakoraga w'itangazamakuru kubera yuko urabyemerewe ariko babyoroheje kugira ngo hatagira umuntu ubuzwa amahirwe mu gutora ubu rero tuje mu ruvugiro natwe tuvuye gutora nk'uko bisanzwe urere igisigaye mu masaha akurikiraho
tugiye gutegereza ibyo NEC iri butangire kudutangariza mu masaha ari buze biri kugenda bizamuka bijya muri NEC hanyuma mu masaha yo mu gicuku ho mu masaha sita cyangwa saa saba turaba twamaze kumenya uhiga abandi muri bari abakandida batatu bari kuri ririya rutonde cyangwa se kuri ririya listi kuri ya rupapuro rw'itora yego hanyuma ikintu cyanangaje ndetse cyatangaje abantu benshi urabizi ko kenshi guverinoma y'u Rwanda igivugwaho ibintu byinshi n'abantu cyane cyane baba hanze batayizi sinzi kujya kwiyamamaza no gukurura abantu ku mugozi kujya gutora no gukwereka utora ibintu nk'ibyo ariko ejo abantu batunguwe no kubona abanyarwanda bo muri diaspora bitabira amatora kuri ruriya rwego wabivuga iki birabisobanuye ntabwo ari ibintu tukirirwa dusobanura cyane uziko no mu kwiyamamaza umukuru w'igihugu yagiye abivuga ati niba abantu banshinja yuko mwaje mungana mutyo ibingibi ntabwo nzabyicuza hari naho yababwiye ati niba koko tubazana ku gahato bo bazabikora iwabo turebe barebe ikibabaho ngira ngo ibyo yavuze bisa naho byagaragaye hari aho byagaragaye aho nabonye umuntu wari perezida Trump ariho yihungura amasasu ku matwi umuntu wihungura amasasu ku matwi ariko iriya ni demokarasi usanga umuntu uri kwiyamamaza ukamurasa rwose iriya niyo demokarasi iburengerazuba bemera ijana ku ijana buriya ni demokarasi hariya rwose buriya uriya muntu wamurashe yashyize inshingano ze mu bikorwa zo kubahiriza demokarasi nuko nibayigumane nka wawundi ati biragahera iyo ngiyo cyangwa bigasanga mpise hanyuma buriya turi kuri Trump nawe urasanga abademokarate baba bari inyuma yo gushaka kumwera imina cyane mpamya yuko ari leta yashatse kumubarura ni leta yabishatse ni Biden washatse kumubarura hanyuma se buriya Biden amwishe hari icyo byamwungura kuko n'ubundi abarepubulike bashyiraho undi muntu kandi kiriya kintu gishobora gutuma n'abarepubulike bagirira impuhwe cyangwa abaturage bagirira impuhwe umukandida wa repubulike kubera kugerageza kwica Trump ahubwo buriya yabaye nkirira hato bigaragaza yuko n'aya matora azayatsinda hanyuma utekereza iki kubakeka ko ahubwo iriya nayo ari ikinamico yaba yirashe kugira ngo akurure sentiment z'abanyamerika ndugu yangu iki aho kuki ukina na politiki uzi icyo aricyo uburyo wabwira sinayipa ngo undase kandi undase ugutwi none kuki atamurashe umutwe sinayipa urasa ugutwi ntarasa umutwe unyeganyeze nabi se akabarura umutwe wose hanyuma sinayipa urasa kuriya warashe akamusha ni musinayipa bwoko sinayipa nta nubwo yakoresheje imbunda ya sinayipa ashobora kuba yakoresheje se mu gisanzwe kandi akarasira kure yarari ngo muri metero 200 200 urumva ko ari ahantu hafi ese mugi yakwica ese mugi yakubarura cyane ese muri 200 ese mugi yakwica noneho ahantu isasu rya ese mugi riza ryarushye ku buryo rikugwaho ntugira icyo byibura muri 1600 yes nanjye ubwanjye Kinshasa njiri ryaraje ringwaho nsigara nikabakaba ngo numve yuko mpfuye nsanga ntacyo mbaye riragwa ryari ryahoze aha ibintu rero byose birashoboka muri politike n'ariya manyanga nayo yashoboka Trump ashobora kubona ibintu bitazamworohera cyangwa abona igihugu cyose cyaramwanze akavuga ati reka nshaka ukuntu nerekane ko atari njya mube ahubwo ari abandi bantu babi bari mu gihugu kimwe nuko nabyo bishoboka n'abademokrate umwe mu baturage nk'uriya muntu wamurashe ashobora kuba yari afitiye urwango ku giti cye Trump avuga turiya mugabo ngiye sinshaka kwa wa muto yamaze kuraswa atangira gukamandinga ngo kubita ubona kamandinga wagira ngo ari imbere y'ingabo advancing nuko rero Imana ishimwe ubungubu tuba turi kuvuga ibindi no muri Amerika buriya hari ibyari guhinduka bari kujya ku kiriyo mbere yo gukomeza kwiyamamaza cyane rwose nuko rero twigire kuri za ntama zacu muri Congo rero ho ibintu bikomeje gufata intera imirwano ikomeje kuba ya hato na hato usibye noneho imirwano ya M23 hari n'ibindi bice abanye Congo barimo barapfiramo ku bwinshi ari nk'ahantu hapfiriye abantu ngo bagera kuri 50 yego ekambanze ndebe numvise havugwa mu ndi mutwe ntarenze ngo ni Mobondo yego no ura mutwe wo rwose nakorera mu bice byegereye Kinshasa aho ngaho ngo wahishe abantu bagera kuri 50 gusa imasisi naho ejo habaye imirwano hagati ya M23 ndetse
na FARDC muri Bashari ni muri sheferi ya Bashari mu territoire ya Masisi. Amakuru yavuze ko ngurusaku rw'imbunda zoreje n'iziremereye rwatangiye kumvikana mu masaha 11 z'igitondo, bituma abantu benshi bahunga ibiturage. Urusaku rw'imbunda ziremereye n'izoroheje birajyana, ariko hanini habanze ziremereye, habanza sharing, kuko imbunda ntoya zikora nyuma, ubanza gusharing ukabona kwa advancing. Ibyo rero ngirango ni ibisanzwe n'akazi. Iyo bari gukora akazi giye biranshimisha, kuko niko basabye kandi bagahisemo. Yaba mu 23 yahisemo gutera igihugu yemwira nagifite mukanya wanyerekaga video. Sinzi niba uri buyigereho, iyo wari wanyeretse cya gihe. Ya yinde wa muntu w'igoma se? No, uriya Koroneye Nanga ajya mu misi. Turi buyigereho. Nandi kubanza gushaka ahantu hapfuye abantu bagera muri 50, ni mu burengerazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho bivuga ko ari amakimbirane ashingiye ku moko muri territoire ya Kwamut no muri Mai Ndombe. Ngo ni mu birometero rero nka 50 mu majyaruguru y'umujyi wa Kinshasa, aho inyeshyamba za Mobondo zongeye kugaragara. Zino nyeshyamba mu minsi yashize zakoze udutendo tugiye dutandukanye Kinshasa, ariko zigeraho ziratuza. Rero ngo zongeye kugaruka n'ibitero byinshi kuri muri no weekend ishize, aho ngo zateye ibirindiro bya gisirikare muri village cyangwa mu mudugudu wa Kinsere. Abayobozi bakavuga ko byibuze abantu 50 barimo izino nyeshyamba 42 ngo bishwe, baguye nyine muri iyo mirwano hagati y'igisirikare nazo. Ubwo igisirikare cyo muri ibyo bice nacyo cyasogongeyeho ku ntambara. Izi nyeshyamba rero za Mobono ngo zibarizwa mu bwoko bita Bayaka. Ngo zagerageje ubwa mbere kuwa gatanu gutera izo pozisiyo z'igisirikare mbere yo gusubizwa inyuma, hanyuma ngo zisubirayo zifite ramforo ya hatari kuwa gatandatu mu rukerera. Hafa rero abagera muri 42. Iyi nerefi ibitangaza iravuga ko hapfuye 42 muri izo nyeshyamba, ubwo abandi 8 ni ku ruhande rwa FRDC. Nyeshyamba zarateye ziricwa zishwe, noneho zisaba umusada, zibirayo zifite umusada. Ibyo bice ikinsere ndumva mpazi, umuhanda ujyayo ndumva narawukandagiyemo, naherekeza za badoriti iyo ngiyo ni muri ibyo bice mu burengerazuba bw'icyo gihugu. Ni ukuvuga ngo abo ngabo bo intambara ya 23 ntayo bari bazi no kuyumvira iyo kure cyane. Hano ni mu kindi gihugu. Ariko noneho uko amugabo aherutse kuvuga ati bibera mu burasirazuba bibera mu birometero 1000 biruvuye ku gihugu cyacu. Niko yavuze se cyane. Noneho hano hahindutse mu kindi gihugu, bafata nko mu kindi gihugu ariko biranasa 20 ifite 23 ntabwo ari mu kindi gihugu, wenda turi bubigereho. Ubwo rero nibyo nabo nibasogongereho no mu bindi bice, urumva yuko bari gupfa moko cyane. Abantu bahagurutse bagahijya kwataka ikigo cya gisirikare, ni ya mitwe nyine aho buri wese abyuka gashinga umutwe. Aho bakavuga ati twebwe turabo mu bwoko ubu ngubu tugiye guhita dushinga umutwe uzajya uturinda. Kandi muri Kongo aba bantu babayaka rero ngo bahora bahanganye nabo bita bateke hagati yao Kinshasa barayijujubije. Hanyuma tukivuga ibyo muri Kongo, nabonye hari umuntu mukanya nari ndi kubona arimo aratanga itangazo. Uyu munsi ku itariki 15 urana ko abanyarwanda bazindukiye mu matora igomaho bari bafite umugambi w'uko abanyarwanda bahaba bazi bafite amaduka bafite amabotike. Uyu munsi ngo bari bubatake babambura ibyabo ngo kuko aribo batera inkunga ye mu bintu. Zamuraho ngaho numve. Ngo guhera uyu munsi ku wa mbere ntabwo dushaka kubona izo butike zose z'abanyarwanda b'abatutsi. Aba baturutse mu Rwanda, abo Kagame yahaye iki? Yabahaye amafaranga ngo baturutse muri bije y'u Rwanda ngo bajye gushora muri Kongo, hanyuma nibarangiza ngo ayo mafaranga bafashe mu 23 wote hatuwapendi kuanzia siku ya kwanza na kila butike
ya mnyarwanda ambayo tutaona inafunguliwa, tutaibomoa na kutupa vitu vyote nje, kwani ni wale ndio wiko na kinasi wa hagarika. Nibyo rero reka dusoreza hangaha cyane ko icyo dutegereje cyane kibanze ni hano mu Rwanda, aho dutegereje ibiri buve mu majwi mu masaha ya ninjoro mu matora. Amajwi ni biva mu matora. Ku munsi w'ejo rero tuzaba tubigarukaho ku buryo burambuye cyane ko turabimenya mu masaha ari buze ya mu gicuku nko mu masaha sita z'ijoro. Mwirirwe rero naho ubutaha mukomeze mukurikirana ibiganiro bya Bwiza TV ndetse na Bwiza.com. Yari utagengwa Viateur na Denis Nsengiyumva. Bye. Ciao ciao. Ngo butiki yari yose tubona ibirimo turayimena noneho ni turangiza ibirimo tubisuke hanze ngo yaba abacuruza abacuruza inyanya byose batatupa inje atupendi kwanjia lendi na tukiwaona kila ambaye ni mtu anauzisha tomate iko na butiki anauzisha maziwa tukimwona ni Mnyarwanda iko na ile vitu tutamkamata na vile vitu tutavigunguza. Nuko rero abo bose bacuruza ibyo ngibyo ibintu byabo byose turabitwika ngo batavirunguza. Kibaza uti ino myumvire abanyekongo runo rwego bagezeho rwo kwanga abanyarwanda uretse kuyu ngoyo ni ya mudomo mudomo yawo iyo ni mudomo mudomo yenu. Urashaka kumbwira buno ko abanyarwanda bari muri Kongo simanya ko uyu munsi baba bakinguye imiryango ahubwo se wamenyana niba byibura bo baratoye abari muri Kongo wapi ntago bigeze batora ntago bishoboka cyane ko nta ambasade dufite. Ambasade iri Kinshasa kandi urumva nk'aba ngaba bigoma sugo bazajyayo wenda Kinshasa batora gusa ntago bizwi rero baratoye. Nuko ariho arahamagarira bene wabo kugirira nabi kuri itariki ya 15 mu gihe abanyarwanda bari mu matora we ari gupanga imipango yo kugirira nabi abanyarwanda bafite business igoma. Kandi rero wa mugani uroyo bwa bugo ryi bwawe nyamvuga bashobora kugendera kuri iyi video bamwe bagahita babi cyane cyane rwose ntibigutangaze mu masaha ari bukurikireho tuje gusanga hari aho byakozwe cyane rwose hejuru ya muntu moya tukamo cyane. Hano mu kwezi kwa gatandatu muri 2020 nabwo bino bintu byarabaye hari umuryango bitaruca nawo watangije kampanye nkingiye bayita abanyarwanda bote barudiye kwafu yiboka iyo ngiye ibino byo byari bifite n'ingufu cyane kuko wabonye ko bamwe mu bacuruzi abanyarwanda bigoma bagiye bagabwaho ibitero ari ama modoka marava twabonye bamenye ibirahure nago byatinze ariko byarabaye alala kandi nta nubwo ari n'abanyarwanda nyirizina abo ni abanyamurenge cyangwa se abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bari ni abanyekongo bene wabo bariyo nibo bari bukorera ibyo ngibyo byose. Hanyuma rero bati kuwarudisha kwa Rwanda ati guverinoma y'u Rwanda yabahaye amafaranga avuye muri bije ngo bamaze gucuruza bahita bajya gutera inkunga ya 2023 uyu nguyu rero arimo aravuga ibi ngibi mu gihe muri NEO za M23 aho ubuzima burakomeje ubuzima burakomeje Kirumba hari video nabonye rwose irimo irasirikira ku mbuga nkoranyambaga ubona abaturage bakomeje ubuzima abamotari baraparitse bategereje abagenzi mu isoko bari gucuruza reka twumve icyo babivugaho Alliance de Congo en raison de tuerie et des tracasseries la paix a ses activités car comme nous les demandons c'est wakati jeshi lingia militaire de l'ARC sont prêts pacifiquement sans aucun coup de balle ni menace sur la population. Abasirikare ba ARC baza hano ati rwose baje nta kavuyo ntabyo kurasagura ntabyo kubangamira abaturage kurendelea nabo salama hakuna no je travaille sans problème tunaendelea nao salama bakomezanyije imirimo yabo nta kibazo bafitanye nabo. C'est là que je m'étais réfugié pendant les hostilités. Uyu wengo yari yarahungiriza Kibirizi inambara iba ariko yasubiye
Yesa subiri wabo mu gice cya 23. Depuis l'arrivée de l'AFC ici chez nous, nous avons repris avec nos voyages. Que Dieu vous bénisse. Ati mane baho umugisha turishimye cyane. Tukiri muri Neoza Mventura rero ejo ku cyumweru Colonel Nanga nawe yagaragaye muri Kiliziya yagiye gusengana n'abandi bakristo bo muri Rucuru ndetse ajya no kuri Nuza agira ubutumwa bagezaho ubona ko Kiliziya iruzuye abantu barishimye ubuzima burakomeje ibi ni ibyo Hano rero atangira ashimira Imana kuba yabahurije hamwe. Ndetse agashimira kuntu yakiriwe n'abaturage bo muri kiriya gice. Uwo ni Nanga ndabona ibintu avuga ntabwo birimo birumvikana neza. Wafashe iyo video ntabwo yamwegereye cyangwa yamwegereye gusa video iriho subtitle uwashaka gukurikirana ibyo avuga yabyumva. Aha rero iyo ngendeye kuri ibyo nakunze kuvuga yuko aba bantu aho bafite mu by'ukuri ni igihugu gitekanye kandi gituje bafite igihugu pe bafite igihugu naranabivuze nti aba bantu aho bafite kurya hana rutu Rwanda ngirango inshuro nyinshi harutu Rwanda bafite igihugu ku buryo amahirwe bafite RP ntago yigeze yagira icya mbere yari ifite hato abandi baranahunze baraje bipakira hano Nyacyonga ntabwo iyi movement nk'iyi ngiyi nibirori bahura nabyo RPF yigeze bigira kuko yo yahoraga mu mirwano niyo mpamvu rero ubu ngubu niyo warekeraho ukabarekeraho bafite haba hahagije cyane rwose ubahaye amahoro nta nubwo barenga hari ahantu bari gusa FDC yo simpamya ko yabyihanganira none se yakora iki none iratera igakubitwa noneho ikindi kintu tugiye kugarukaho sasa guverinoma ya Congo yamaze yo kubona izindi mpamvu zituma MONUSCO igomba kuguma ku butaka bwa Kivu y'Amajyaruguru kanumva aho zavuye mu gihe mu kwezi kwa karindwi ndakeka umwaka ushize guverinoma ya Congo yaramaze kumvikana n'umuryango w'abibumbye ko ingabo za MONUSCO zigomba kurangizanya n'uyu mwaka wa 2024 zavuye ku butaka bwa Congo ariko ibyo bintu muri Kivu y'Amajyepfo wabonye ko izaye ziriyo zose zaragiye gusa guverinoma ya Congo irasanga kugira ngo zihave zose no muri Kivu y'Amajyaruguru bidashoboka ngo mu gihe abo bita ingabo z'u Rwanda bakiri ku butaka bwa Congo ni ukuvuga ngo mu gihe yifuzaga yuko bataha kubera yuko ntacyo bari babamariye noneho bararebye bati nyamuneka nimugume hano kuko muri kuzidufasha mwidutererana ngo mudusigire aba banyarwanda basigare baduhondagura kandi ubwo igihugu kirimo ingabo za SADC zaje zo zinafite rwose uburenganzira bwo kujya kurwana na M23 zaje zanabyiyemeje hari abacanshuro tutazi umubare wabo batari munsi y'ibihumbi bitanu inyeshyamba z'abawazarendo ibihumbi n'ibihumbagiza tutazi na z'umubare wazo ariko ibihumbi icumi nizo ngabo MONUSCO isigaranye hariya muri Congo ibihumbi cumi na magana inani zitigeze zibafasha no kugaruza n'akagari cyangwa ngo bakingire n'ahendaga gufatwa ariko barasanga ngo zino ngabo zigifite akamaro none se ubungubu nta kuntu haba harimo tekinike aba MONUSCO bakaba batekinitse FRDC cyangwa leta ya Congo bakababwira bati nimureke kutushyiraho igitutu ngo dutahe noneho tuzagira icyo dukora cyane ino tekinike ariko si ubwa mbere yabikoze si ubwa mbere MONUSCO yaba yemeje igihe ivira muri Congo ikongeraho umwaka ikongeraho undi mwaka ikongeraho undi mwaka bibaye nk'inshuro ya cumi hari icyizere hari icyo bijeje leta ya Congo buriya kirahari ariko be byose bakijeje abayobozi ntabwo bakijeje abaturage nimutureke byibura turabaha ibikoresho nk'uko bisanzwe izo ndege ndetse na za mbunda zabo
tujya tubona bagenze hariya yego nibo ngombwa tuzanarwana hashobora kuba hari akantu babijeje ubwo leta ari kubisaba y'ubwayo ya mu kiganiro ministri w'ubanyi n'amahanga wa Kongo yagiranye na Reuters cyangwa bino biro naramakuru by'abongereza kuwa gatandatu uno mu ministri bamwita Therese Kayikwamba Wagner yavuze ko kuvayo nubwo bikiri ibyibanze bigomba gukorwa mu buryo buteganijwe igihe ibisabwa byose bizaba byuzuye yagize ati uko ibintu bimeze ubu no kuhaba kwa kwingabo z'u Rwanda ubushotoranye bw'u Rwanda butuma bigorana cyane gutekereza kuri ibyo bintu ubu ngubu ati turakurikirana rero imihindagurikire y'ibintu kugira ngo tubone umwanya ubereye wo gutangira kino gikorwa hanyuma Bintu Keita nawe rero ukuriye MONUSCO yavuze ko nta gihe ntarengwa cyo gukura ingabo nk'uko cyari cyasabwe na Perezida Félix Tshisekedi muri Nzeri umwaka ushize gusa nyine icyiciro cya mbere nk'uko twayivuze cyaragiye kivuye muri Kivu y'Amajyepfo muri Kamena bari barangije kuzinga kuva Burundi rero kwa MONUSCO yatangiye gukorera muri Congo mu 2010 ubu amaze imyaka 14 gusa mbere yayo naho hari ubundi butumwa bwayibanjirije bitaga Monique kugeza ubu rero ngo MONUSCO ifite abasirikare isigaranye abasirikare 180,000 ngo rero kwavo kwawo bizahindura ibikorwa by'umutekano mu burasirazuba bukungahaye ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro aho imitwe myinshi yitwaje intwaro irwanira uyu mutungo umwaka bari babongeje naho wendaga gushira none leta yo Kongo iri gusaba yuko baba bahagumye kugira ngo babarinde ingabo z'u Rwanda zitaboroheye hanyuma uno ministre yavuze ati izere yuko UN iri bwongera indi manda y'umwaka umwe byibura cyane numwe gusa nurangira uzabona nundi uno ministre Wagner yavuze ko ingamba za Kongo mu rwego rwo gukangurira amahanga kumenya uruhare rw'u Rwanda mu ntambara ya M23 ngo rutangiye kwera imbuto anagaragaza ko bizeye ko azakurikiraho ibihano yavuze ati abatwumva bagenda barushaho kumenya ko u Rwanda wenda rushobora kubungabunga amahoro mu bihugu bimwe na bimwe ariko ntigashoza nambara mu karere k'ibiyaga bigari hanyuma ngo ku bijyanye n'igitutu mpuzamahanga yongeyeho ko bitareba abaturage ahubwo bireba abafata ibyemezo bagomba kubiryozwa kandi ibi nibyo ngo dusaba iyo tuvuze ibihano guverinoma ya Kongo uyu ni umunyamakuru wa Bwiza ati yakunze gushingira kuri izi raporo zitavugwaho rumwe n'impuguke za Loni ishinja u Rwanda gufasha M23 ariko ntacyo ijya ikomozaho ku bijyanye n'imikoranire yayo n'umutwe wa FDL nayo yagaragajwe muri izo raporo cyangwa ngo igaragaze icyo yenda gukora ngo icane umubano n'uyu mutwe ubangamiye umutekano w'u Rwanda ariko leta y'u Rwanda yo ivuga yuko ntahehuriye nawo ariko mu bintu bibiri ari ugufata ibihano no gutera u Rwanda ubundi icyo Kongo yifuza cyane ni iki ubundi byose ari ibishoboka byose byabera icyarimwe bakadufatira ibihano bakadutabana dutera ku buryo na n'umutabazi cyangwa badufatira ibihano Kongo yitere ibyo byose rero mpamya yuko ntacyo bazabona biragoye biragoye nahoze mbivuga ko kuva guverinoma ya Kongo igikorana na FDL yaranze kwitandukanya nayo kara karere kazakomeza kubamo ibibazo iyo zino raporo z'umuryango w'abibumbye cyangwa zaba ari abantu bita impuguke zagiye ahagaragara usanga bikomanga mu gatuza bakavuga ati batunze urutoki u Rwanda ibiki n'ibiki ariko bakirengagiza za clause zindi ziri muri izo raporo zigaragaza nanone imikoranire ya guverinoma yabo n'uyu mutwe umutwe rwose amahanga menshi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakunze kwitabaza nayo yemeza ko ari umutwe ufatwa nk'uwiterabwoba kandi ubangamiye umutekano oya niko bimeze kubera ko ni umutwe ufite ikintu kigaragara wasize ukoze mu Rwanda kandi kibi ikintu kidateze gusibangana mu mateka y'isi kuko jenoside yo mu Rwanda ntabwo iteze kwibagirana mu mateka y'isi buriya rero uburozi ubundi baburiye kera kuva ku bwa Mobutu uburozi bwa FDL wone Mobutu niwe wateje akaga kiriya gihugu yakira iyo kubakira wenda byari bifite ishingiro kuko barahungaga kandi bahunze ikivunge ntago yari kubakumira ariko noneho kudakurikiza amahame mpuzamahanga yo gutwara impunzi kuri y'igihugu zikomokamo buriya bafata akabatwara ku mpera za kiriya gihugu rwabo Rwanda rwabasanzeyo ntago rwari kujyayo nabo ubwabo ntago bari kugaruka gutera umutekano muke
ariko yaraje baraje bitindikira hano hakurya ya Rwerere na Mutura baba ariho bitindikira kuko imodokari ya mabisi batwaye wabagu yabona asirikira nanone kandi aho bagereyeyo bakomeza guterwa inkunga y'abafaransa indege zambaye za madodo zarandinga ngo buri munsi buri gitondo na nimugoroba bazizanye intwaro iyo atabaho uburenganzira bwo kwitoza ngo bazagaruke gutera u Rwanda rwose nta kibazo yari kugira uretse ko no kuba barabaye hafi leta y'u Rwanda ikagira bigarura bagataha nabyo ni biza cyane kuko kugeza ubu ngubu ziriya mpunzi zigera muri miliyoni eshatu iyo ziba zikiriyo ubu bamaze kwiyongera hariya ariko u Rwanda nanone ntabwo rwari kuba rufite abaturage nk'abo rufite ubu ngubu ntabwo izi miliyoni cumi n'enye twari kuba tuzigezeho ariko aho baziye baragutse barabyaye igihugu barakora baranakoze cyane iterambere igihugu kiriho abavuyeyo nabo babigezemo uruhare kubera bagarutse mu gihugu cyabo bahura n'ubuyobozi bwiza barakora bateza imbere n'igihugu gitera imbere ya hanyuma tugana ku musozo reka turebe ino nkuru ejo bundi narindi kubivuga nayivuganyeho na David mbivuganaho na Shadrack mubwira twavuga kuri ka gahenge kasabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ejo bundi nubwo katamaze kabiri yego mbereka ko hari n'igihe bishoboka ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika izo zazifite inyungu muri kara gahenge narabivuze nanjye navuze yuko hari ibyo yashakaga kugira ngo ihitishe hanyuma hano iwarikare rero nako ntabwo ari kure yaje muri birabice yego buriya iwarikare Amerika iyafite ikigo cyakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bakita Alpha Mine BC hari umunyamakuru bita Alefoka ngo bagerageje kujya gukorayo iperereza urumva hanyuma ngo babuzwa kukigeramo no kureba ibintu bihakorerwa nyamara banahawe uburenganzira na perezida wa Repubulika yego ngo malgré la présence dans notre avion des autorités locales, des députés nationaux, du président du conseil d'administration de la GECAMINE et des administrateurs de la Fédération des entreprises du Congo, malgré l'autorisation donnée par la présidence de la République, la société américaine Alpha Mine, propriétaire de Bissi Warikare, producteur de thym et de castérite, nous a clairement dit qu'il n'acceptait pas que nous venions chez lui. Pas question de venir fuir. Dans ses affaires. Pour en avoir le cœur net, pour ne pas se contenter de spéculation, nous avons décidé d'aller dans les mines de ces différentes régions de la RDC. Nous nous sommes décidés à aller sur place enquêter, voir comment se partage cette manne naturelle. Après l'extraordinaire périple dans les hautes montagnes du Nord Kivu, dans les mines de Rubaya, dans la belle et luxuriante région de Masque. Nous avons tenté ensuite de nous rendre dans les mines de Walikale, toujours dans le Nord Kivu. Figurez-vous, malgré la présence d'un autre avion des autorités locales, notamment des députés nationaux, du président du conseil d'administration de la puissance. Nubwo mu ndege yacu twari turi kumwe n'abayobozi baho abadepite ku rwego rw'igihugu perezida w'inama y'ubutegetsi ya GECAMINE GECAMINE ni nk'aho ari ikigo gikuriye inganda ni ikigo gikuriye ubucukuzi bwose bw'amabuye y'agaciro muri Congo ati nubwo twari turi kumwe n'abayobozi ku rwego rw'intara n'ibiki byose ati dufite n'uburenganzira cyangwa uruhushya rwa perezidansi ya Repubulika ati sosiyete y'abanyamerika Alpha Mine ifite icyo bita Bissi Warikare gicukura ite na castérite ati yatubwije rwose kumugaragara ko atemera ko tuza kwinjira nta wemerewe kuhinjira les administrateurs de la FEC la Fédération des entreprises du Congo malgré l'autorisation donnée par la présidente de la République la société américaine Alpha Mine, propriétaire de Bézi, Walikale, producteur d'étain et de cassitérite, nous a clairement dit qu'il n'acceptait pas que nous venions chez lui. Pas question de venir fouiller dans ses affaires. Tera mpamvu yo kuza kunyinjirira mu nsakasaka. Urabona ko bano bantu bari itsinda rinini ririmo abayobozi ndetse babonye ko bari baherekejwe n'abapolisi bamwe na bamwe
ariko umunyamerika arabwiye ati n'iyo mwamufite urushya ruvuye ikinsha saba kwa president ubu n'ubutaka bwacu twaraburanga cyane aha rero nicyo kikwereka yuko kagahengere tazuzu umwe za amerika yasabaga yari ifite ikigasa buri gihe aba bafite ikintu buri abashaka kudeplace abashaka gukura kubera yuko leta zuzu umwe za amerika bamaze kwijandika muri Congo ni nayo mpamvu ibintu byose babahengekera kuri president tuzabwira mu 23 kore gutya gusa buri ya 23 nayo yarankundiye ako gahenge rwose kaviola hakiri kare nubwo yavuze yuko ari yabanje kuraswa mbere ariko yarankoreye rwose kukaburizamo